kwifuriza umwaka mushya uzaza uri hafi kuza mu bihe bya vuba. Igihe nk'iki rero ngira ngo muribuka umwaka ushize twari duteraniye mu mushyikirano. Icyo gihe ntabwo ku gihugu cyacu cyari gihagaze neza kandi ari byo, ndetse na nyuma yaho dusoza umwaka ushize ndetse nababwiye ko umwaka w'ibihumbi 2019 watubereye mwiza, ndetse nizera ko n'undi ugiye gukurikira uzaba mwiza, ariko ndetse mvuga ko ushobora no kuba warushaho kuba mwiza. Ariko niba mwibuka neza narababwiye ko ntibyoroshye kumenya ibihe biri imbere ikiba kibirimo. Nyuma ngira ngo icyo cya kabiri nicyo cyaje kuba ukuri, ntabwo twari tuzi ibizawubamo. Uyu mwaka w'ibihumbi 2020 haje kubamo rero icyorezo. Ubu nyuma y'ayo mezi make icyo cyorezo cyakwiriye isi yose. Ubu tukaba tumaranye nacyo hafi umwaka wose. Ariko nubwo icyo cyorezo cya covid cyatugizeho ingaruka zikomeye, ndetse bikaba ngombwa ko duhindura bimwe mu byo twari twarateganije, ndagira ngo nongere mbabwire ko igihugu cyacu gikomeje guhagarara neza no muri ibyo byose. Gihagaze neza, n'impamvu zibyerekana ziragaragara. Nkaba ngira ngo mbere yo gukomeza mbanze nshimira abanyarwanda mwese ubwitange, ubufatanye no gukora cyane mukomeje kugaragaza ubushake kugira ngo duhangane n'ibyo bibazo. Ubwo ndashimira rero twese inzego abayobozi b'igihugu bakoreramo, abantu bose barahagurutse bakora ibishoboka bahangana n'iki cyorezo kigikomeza, nta nubwo kirarangira, ntibirasobanuka aho kigana. Tugomba kumenyera kubana nacyo mu gihe kigihari, tukarwana nacyo kandi duharanira kugira ngo dukomeze ubuzima bwiza bugende nk'uko bukwiye, ariko duhanganye n'icyo cyorezo. Ibyo byose rero byashobotse kubera icyizere abaturage n'abayobozi bafitanye binyuze muri izo nzego, ariko noneho nyirango bihereye no ku mateka yacu na politiki iteza imbere ko gukorera hamwe, kugira intego imwe no guharanira kugira ngo tuyigereho. Twabonye akamaro k'imbaraga u Rwanda rushyira mu bikorwa bitandukanye. Ibi byongereye ubutwari no kwihangana abanyarwanda basanganywe, bifasha no guhangana n'ingaruka z'iki cyorezo. Muri gahunda zigamije imibereho myiza y'abaturarwanda, mpereye kuri mituweli. Muri mituweli igihugu cyashoboye kwishyurira abaturage bagera kuri miliyoni 2
bari mu cyiciro cya mbere cy'ubukene cy'ubudehe ubudehe uko tugenda tubara inzego z'abantu ukuntu badafite amikoro mbese bijyanye n'ubwo bukene amafaranga y'u Rwanda arenga miliyari 10 yahawe imiryango idashoboye kwifasha ibyiciro bishya by'ubudehe birimo gushyirwa mu bikorwa iyi gahunda igomba gukorwa mu mucyo ku bufatanye n'abaturage kubera ko mu bihe byashize hari byagiye bigaragara ugasanga rimwe bitakozwe neza gufasha ubushake n'ubushobozi bihari ariko hakagira bake batagerwaho kandi aribo bari bakwiye kuba baherwaho ibyo rero ndibura ko mu nzira nshya bizakomeza gukosorwa mu buhinzi umusaruro ukomoka mu buhinzi wakomeje kuba mwiza imbuto zituburirwa mu gihugu zafashije kugabanya izitumizwa mu mahanga gahunda yo guhunika imyaka yadufashije kubona toni zigera ku bihumbi 5 z'ibiribwa byahawe abaturarwanda mu gihe cya guma mu rugo byari bijyanye n'iki cyorezo twahoze tuvuga amadolari y'amanyamerika agera kuri miliyoni 400 niyo yavuye mu bikomoka ku buhinzi byoherejwe mu mahanga utumashini 17 twumisha umusaruro twaraguzwe muri gahunda yo kurwanya indwara z'imyaka ziterwa na aflatoxin kandi n'ibigega bigera kuri 500 byarubatswe hari n'ibindi rero ntashoboye kurondora byose ngo mbirangize muri ibyo by'ubuhinzi ubuhinzi buratera imbere kandi tuzakomeza kubitaho twubatse nkurikijeho ibijyanye n'ubuzima twubatse ibitaro 3 bishya Gatunda muri Nyagatare Nyarugenge na Gatonde muri Gakenke twifashishije ikoranabuhanga twashoboye kumenya abahuye n'abanduye covid no kwita ku burwayi ku barwaye ku banduye abarwaye indwara ya covid twashyizeho inyubako yihariye ivurirwamo indwara z'umutima kandi tugura n'imashini nshya ya MRI ubundi abantu bajyaga bajya mu bihugu byo hanze kujya gushaka kuvurirwa cyangwa kwipimisha ariko ubu bizajya bikorerwa hano hari n'ibindi byinshi tugenda twubaka mu bijyanye n'ubuzima hari n'ibi bitaro binini biri mu mujyi hano bya Pfizer nashaka kuvuga ko tumaze kubishyiramo nabyo amafaranga atari make twubaka ubushobozi dushaka abantu bazobereye mu kuvura mu baganga indwara zitandukanye abaganga bashobora kuvura izo ndwara zitandukanye bafite ubumenyi buhanitse
twagiye tubashaka, bamwe bamaze kuhagera, abandi bari mu nzira. Ibintu byinshi ngira ngo byajyaga bikenera ko abanyarwanda cyangwa abatuye u Rwanda niba baba ari abanyamahanga bagize ibibazo kujya kwivuza, bagomba kujya hanze ku indwara zimwe bavuga zikomeye, inyinshi zajya zivurizwa hano, ndetse no mu karere tuzaba dufite ubushobozi buhagije ku buryo nabo mu karere bashobora kugana u Rwanda mu buryo bwo kuhivurizaho kugira ngo bajye ahandi hahenze cyane kure yo muri aka karere dutuyemo. Reka njye mu burezi rero, hubatswe ibyumba by'amashuri 22,000, amashuri yongeye gutangira hubahirizwa ingamba zo kwirinda COVID. Tugomba ariko gukomeza kuba maso, nibyo nahoze mvuga by'ubuzima, dushaka ko bukomeza uko bukwiriye, ariko tugahura n'ingorane z'uko hari ibigomba kwitonderwa, hari uburyo tugomba kwifata budasanzwe kugira ngo duhangane n'icyo cyorezo, ndetse bigatuma rero ibyo bigongana, ariko dukomeza gukora ibishoboka byose. Mu bikorwa remezo, ibikorwa remezo bifasha mu gukumira imyuzure mu bice by'igihugu bikunze kwibasirwa, ibyo bice by'igihugu bikunze kwibasirwa n'ibiza. Hubatswe rero ibyo bikorwa remezo kandi abaturage babigizemo uruhare, ndetse ibyo nabyo byenda gusa n'ibi navugaga mu kanya. Hari ibiza bihungabanya ubuzima bw'abantu, hari ndetse ko akenshi ubwo buzima buhungabana kubera amakosa agenda akorwa. Hari abantu batura hadakwiye guturwa, haba ibikorwa abantu bakora bidakwiye kuba bikorwa uko babikora, bituma noneho n'ibiza iyo byaje bivuye ku myuzure, ku mvura n'ibindi, birushaho gukara bikagira uburemere. Nabyo tugenda tubikosora, kandi iyo tubikosora nabyo hari ubwo bisa n'ibihungabanyije ubuzima bw'abantu, kuko iyo uvana abantu bari batuye mu bishanga kugira ngo bature ahantu hegutse badashobora kwicwa n'imyuzure, ubwo buryo bwo kubimura n'iki bufite abo buhungabanya, ndetse rimwe abantu ntibabyumve neza, ariko mu by'ukuri ni ikibazo tuba dushaka gukemura, ntabwo ari ugutera ibibazo, ahubwo akenshi ari abateye ibibazo ari abo dushaka gushakira ubundi buryo. Umuyoboro w'itumanaho wa 4G wageze mu duce 127 mu gihugu hose. Ingo zikabakaba ku bihumbi 200 zashyizwe ku murongo w'amashanyarazi muri uyu mwaka, kandi mu minsi ya vuba imirenge yose mu gihugu izaba ifite amashanyarazi. Ibijyanye n'ubukungu, amafaranga agera kuri miliyari 100 yashyizwe mu kigega ngobokabukungu. Umusaruro mbumbe waragabanutse mu gihembwe cya kabiri ugereranije n'umwaka ushize, ariko umusaruro mbumbe waragabanutse mu gihembwe cya kabiri ugereranije n'umwaka ushize, ariko umusaruro mbumbe waragabanutse mu gihembwe cya kabiri ugereranije n'umwaka ushize, ariko umusaruro mbumbe waragabanutse mu gihembwe cya kabiri ugereranije n'umwaka ushize, ariko umusaruro mbumbe waragabanutse mu gihembwe cya kabiri ugereranije n'umwaka ushize, ariko umusaruro mbumbe waragabanutse mu gihembwe cya kabiri ugereranije n'umwaka ushize, ariko umusaruro mbumbe waragabanutse mu gihembwe cya kabiri ugereranije n'umwaka ushize, ariko umusaruro mbumbe waragabanutse mu gihembwe cya kabiri ugereranije n'umwaka ushize, ariko umusaruro mbumbe waragabanutse mu gihembwe cya kabiri ugereranije n'umwaka ushize, ariko umusaruro mbumbe waragabanutse mu gihembwe cya kabiri ugereranije n'umwaka ushize, ariko umusaruro mbumbe waragabanutse mu gihembwe cya kabiri ugereranije n'umwaka ushize, ariko u
ariko mu gihembwe cya gatatu warongeye urazamuka, bikaba byerekana ko ubukungu bugenda buzahuka uko tugenda duhangana n'iki kibazo nanone cy'icyorezo kidusubiza inyuma kenshi kuri byinshi, ariko nanone hari byinshi bigenda bigerwaho muri izo ngorane.